Mukozi w'Imana Justin amaze gukora impanuka ebyiri zikomeye banamusengera cyane. Suka zirakomeye cyangwa ni uzikomeza? Yewe nago mbyumva kuko urebye ikiganiro witwa Ezekiel yakoze. Yingingira gutanga inkunga, yingingira kugira gute wumva harimo ikintu kimenye nko gusabiriza. Agereranya impanuka y'ubushize uburyo yikabirije agereranya n'iyuyu munsi kandi uyu munsi ikabije kurusha y'ubushize. None biriya bintu ni ibiki? Nta kintu mubonamo kijyanye n'umwuka w'urupfu. Kuki ukabiriza uburwayi bwawe ukumva wabuzana kuri social media kubuhahisha? Sompaya ri ndaguhanuriye, ndaguhanuriye ugiye gukubitwa. Njye uriya mugabo buriya mwebwe mwebwe mujye mumureba. Iyo mumureba mushobora kuba mumurebesha amaso gutya gusa mukavuga ngo ni umuhanuzi uje hano ngo gutyo gusa. Uriya mugabo ni n'umusinzi bigaragara. Iriya kiriya ni icyuma aba yanyoye. Kiriya aba yanyoye icyuma, aba yanyoye icyuma, uri kumva? Nubwo bihagararaho aba yanyoye icyuma gihagije, uzamureba utwise ukuntu none yo yuzuye umwuka atangiye guhanura. Kiriya ni konyagi. Uzarebe tuna tuntu twe twa hano gutya. Uzatinya umugabo urengeje imyaka 30 uhorana igishishi ku ruhu. Reka munshinje abagore nuko nashenye. Ndabyemera n'igikomere mbana nacyo. Uwankubitira mwaho rero afite ishingiro. Reka noneho ndongore. Reka ndongore kandi ni ukuri ndazana umudiaspora. Ejo bundi afunga bamuzaniye abagore bagera muri 3. Aba yabyaranye nabo, aba uwabana nawe mu nzu bose ahita bigarika. Avuga ati nta mugore wanjye n'umwe uri mahanga. Ndagira ngo iyo ndushye iyo mudiaspora iri Texas umenye amakuru y'uyu muntu, uzitonde mu kumanuka uje kumureba ngo ni umuhanuzi w'Imana. None akaza kuri cano kuri public ati ngiye kurongora. Urarongora ubwa kangahe? Umunyamakuru wayo ati rwose Mateo Jene ati ni ingorwa, ati bihuruye byose, ati biramuhururira. Umwavuze ko nawe mwamwigishije uburyo bwo gutwika bikagira inzira. Ko Noheli mbere yo kuza kuvuga yaretswe ko ngo agiye kurongora Asia, yaramuhamagaye amusabira uburenganzira. Wumva ko kandi yahamagaye Asia? Yahamagaye Asia amusaba uburenganzira. Uwumva umwuka nonona watangiye kwinjiramo. Bya bindi mpamvuga ngo ni igitesitesi kiri hariya ngo rwose umva ivura ihoze ryotse inzu. Barase bishiki? Barase hari umuntu bagambaniye? Hari umuntu se babeshyeye? Hari urugo rw'umuntu se bashenye? Hari umukobwa bahanuriye ibinyoma? Hari umuhungu bahanuriye ibinyoma? Aya mujye mureka kuzana ubugoryo. Bariya ngo ni baburyohe kini, mba ari baburyohe mabere ya banyina. Bari kurira kuri video zanjye bakavuga ngo ndi gusenya ingo z'abandi. Wa mugabo we n'umugore muraza kuzana iyo discipline nke yamufite ihure n'iyanjye ya hafi ya ntayo. Ndabatwika pe. We wa mugabo we kwanza banakwirukanye mu gisirikare kubera discipline yawe nke yawe ngo ni buryohe nyakuryohera imihanda we. Twike hashe. Wa cyohe we cy'umugabo n'icyo cyohe cy'umugore wawe. Turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace, ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe, ni ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane. Iherereye Norvège, ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira abantu batandukanye. Bafite maison de passage, bafite apartment, bakagira sauna, massage, bakagira bar, resto nziza iri ku rwego rwo hejuru. Uza kubagana wa makozi 7 8 0 43 87 87. Ubundi urugero rw'ibiro byawe. Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe, ni ji nziza, ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye, ni ji wabona muri supermarket, ni ji wabona kuri boutique ikwegereye, harimo mango, apple ndetse na cocktail. Ku bisobanuro wamakuzo 7 8 0 43 87 84. Kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe mu buryohe ntagereranywa. Ndabasuhuje, ni yemwe mbaye n'ikaze, ni mwe tubana umunsi ku wundi, ni mwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5 kuri 5, ni 3D TV Rwanda. Yewe nitwa Romeo Janvier, ndi kumwe na mama Mugwiza warukumbuwe, umeze fresh mubyeyi. Meze neza ariko ayimaze iminsi ndwaye.
ndanirinda kuvuga ko ndwaye nkirwaye kugira ngo badakomeza gusongamo bagukorera ibara roba ita bayimanuka ni kuzima urumva burimo kubabara dafite imbaraga z'umubiri nta mbaraga zikomeye cyane z'umubiri hari n'uburyo gusenga nyine biba bigoye ariyo mpamvu mu bintu byinshi tugirwamo inama tugomba kwirinda indwara kuko iyo urwaye burana abadayimoni baba bagusabye n'imbaraga z'umwijima ziba zigushaka yego rero ntabwo ugomba gupfa kuvuga ku kirwaye ukirwaye ubibwira inshuti yawe iri bugusengere ukabibwira umuntu uzi neza ko atagira ubugome ariko kuza kubivuga kuri kamera ngo urarwaye hari abahita batangira rituwere z'ubugome bakaba bakumanura yego imana ishimwe kuba worohewe ukaba nari indwaye iki nari naraguye naravunitse oya se umvaga ari indwara naraguye nyine ivi rira narahinyagaye none niko babyita ntabwo nari navunitse byo kuvunika nari nahinyagaye naratsikiye none ndagwa imitsi yo mu ivi irayemarigama agira utubazo njya kwivuza ahantu bita ejo heza bavura neza cyane bagira serivisi yihuse ntabwo ndi kwamamaza amavuriro akangakura kohereza bosi wabo ubutaha fagitire nzamuha azayirengera azakubwira ko atari yantumye ubwo se n'abahaje nabo ntabwo bazabaguye mbabwira aho ariho ntoya tubyihorere twikomereze tubifurize kugwiza ibyiza byose mukeneye kugira ngo ubuzima bwanyu bugende neza ariko ntimwifuze kuko buriya hari umuntu rwose wankosoye namushimira ntabwo abantu bashobora kubona ibyo bifuza byose kandi abantu bifuza ibintu birenze ibyo bashobora kubona n'impamvu isi iri mu bibazo ni ukubera ko abantu benshi batunze ibyo bakeneye n'ibyo badakeneye buriya mu isi buri wese afashe ibyo akeneye gusa akareka n'abandi bagafata twagira amahoro ariko impamvu tutagira amahoro ni uko hari abantu bagira ibintu by'umurengera bagakomeza bakurura batitaye ku kumenya ngo hari undi utabibonye rero Uwiteka Imana ishobora byose abapfumbaturira igipfunsi cye ahaze kwifuza ko ibiriho byose mugwize ubwenge mugwize urukundo n'igikundiro mugwize amahoro mugwize ubuzima bwiza mugwize ariko n'ubunyangamugayo kugira ngo amafaranga naza abona hajya abaje mu buryo buri buryo buri onete atari ukuyambura bagenzi bawe atari ukubahemukira atari ukubakorera ibikorwa bibi nyine ushobora gukorera umuntu kugira ngo umukureho utwe pasika nziza ntabwo niziza pasika cyane nta nubwo nshinzwe kuyemera ariko nubaha abayizihiza birabareba n'ibyabo nyine kandi bimva bibafasha ese uragira ngo ngenze kuvuga ngo nemera pasika kandi pasika ibaze pasika irimo amayobera buriya pasika yari ihari mbere y'uko yezu abaho yezu abaho ararararicwa amaze kwicwa bati kuzuka kwa yezu kubaye pasika bihura bite pasika ya kiyahudi yo mu isezerano rya kera ihura ite no kubambwa kwa yezu urumva ni ibintu bagenda badushyiramo kandi abantu benshi barabyemeye hari n'umuntu waje arambwira ngo nyine ngo wange ujye uvuga ibindi ngo amaraso ya yesu yihorere ngo ntabwo nabimenya se gute kandi ari ibintu bindeba ni ukuvuga ngo hari umukoboyi waje yica undi anamuhoye ubusa amwisha urw'agashinyaguro amurenganyije itsinda ryari rimushyigikiye riravuga riti nimumubambe mumubambe amaraso ye azabe kuri twe n'urubyaro rwacu baza kwicara ahantu basanga bakoze ibara baravuga bati ariko biriya byirabura wabimanurira aya maraso bikaba aribyo bizajya byirirwa biyiyuhagira none abakoboyi birirwa bavuga ngo bozwa n'amaraso ya yesu wozwa wogejwe n'amaraso nkaguwona wowe ufite amaraso akuriho gutya ahantu wagarukira n'imana ihazi ni uguhita ngutanga none urimo uraza uvuga ngo wozwa n'amaraso wowe ntabwo abantu bashobora gushyira muri logike ngo babyumve ariko nta kibazo hari igihe bizasobanuka mwaraguraniwe kuri rwa rwego
kubisobanukirwa bizabavuna bamwe mushora no kuzaya muva mu mubiri mutabimenye mukabimenya gusa ruko mumaze kuva mu mubiri tunayanywa so gusubira ngo mukana yanywa ngo mukana yiyuhagira ngo muka harabamwishe bakabaye babazwa icyo kintu n'icyo musinga yabazaga yaravuze ati ndatwara intumbi y'umuntu nishe mujyane abakurambere bacu bari bafite ubwenge mw'abantu mwe ahubwo mwebwe muri kuhobagira urumva ubwo rero ni Rome warumbajije bya Pasika rwose mumbabarire si ubuhakanyi ahubwo nuko icyo kintu kijyanye n'amaraso ya Yesu n'ibiki byose kiza kwica ikitwa umuco wacu hano kikaza kurandura abami bacu hano kikaza kurandura abakurambere bacu kandi kiranduye abakurambere bacu natwe kiba kituranduye mu kinyarwanda bavuga ngo ibisangiye imizi bisangira no kumba niba uyu munsi umwami wanjye umwami w'igihugu cyanjye yaratorongejwe undakicwa mu buryo bw'amayobera nge nkaba mbakomokaho mu buryo butari direct ariko nkaba nzi neza ko abo ngabo n'abanyarwanda batorongejwe bahemukiwe mu izina ry'uwo Yesu uraza kumwe ngo niziza Yesu Pasika ngo mu biki koko ntago abantu babona yuko buriya tuba turimo kwicwa no kugwara no kuguranirwa birenze ntago abantu bashobora kubibona ariko bazabibona kuki se bakunda kubateza abana kuri Pasika ari kumbatsa amaraso batiza abana abana kuri Pasika nyine n'uburyo bw'idini ryo kujya ngo n'ukuvuga ngo uyu ushaka gutera ibijumba mu murima sibyo haba harimo urutoki haba harimo amasaka haba harimo ikiro abanza ukarandura ibyari bihari nubwo buryo nyine babanza kurandura umuco wacu bakabona kwimika wabo hanyuma bakatwumvisha ukuntu ari wo mwiza barangiza igitangaje bakakubwira nk'urugero nkanjye niba naranyuze no mwitangazamakuru haretika imbwira yuko ntagomba kuvuga cyane kubijyanye n'ukwemera kwanjye ngo harabo mba mbangamiye ariko ugasanga harundi ubyemerewe kwemera yuko ari umwana w'Imana ko asenga Yesu kwa mweme donc ibintu byose we akaba byemerewe ariko njye nkaba ntemerewe kuvuga ibyo nemera ubwo se n'ukubera iki noneho turaza kubaza buri iyo barimo kuvuga ngo abana b'Imana bazatotezwa mubona ari abahe batotezwa hatotezwa abantu mu muco bashaka kuguma mu mico yabo nukuvuga ngo satani n'abanyarwanda gusa hatotezwa abantu bashaka kuguma mu mico yabo batotezwa n'abashaka kuba hingamo wa muco mushyashya bazanye ugasanga rero umuntu araza akavuga ati naragutinye gutya warantinye sujya ngo kuntinya kwawe binteye ubwoba maze niteguye ko n'umwana wanjye yanyanga bimpuwe niba niteguye ko nakwangwa n'umwana wanjye nabyaye nazanye hano ku isi nkitegura ko ngo nawe ashobora kujya mu itsinda ry'abarimu nasanze hano ku isi cyangwa nahuriye nabo hano ku isi wewe uhanze nta kintu mbwiye kunya ngo umore ibyo nemera umore ibyo numvuga umore ibyo nemera ntabwo rwose ntabwo ari big deal kuvuga ko ntemera Pasika ntabwo ari big deal muzajye mureka umuntu wese agira ukwemera kwe aguhagarareho kandi abe yaguprofesi cyangwa se yakuvuga atikanga kuza guhohoterwa barabari buze bakambwira bati uhakanya Yesu none se umuyisilamu wese uburenganzira bwe umuyahudi se wese uburenganzira none kibatangaza ni uko muba muvuga muti turi mu murage wa Isaka na Aburahamu na Yakobo ariko abo ngabo mugenda mwicomekaho rero ngo muri ingurukira ngo niko bibiliya yabise ingurukira urazizi ingurukira ni nk'uko umuntu akurisha ishami ry'igiti ku giti akakijyana babyita kubangurira akagenda akaritera ku kindi giti ariko atari icyacyo noneho cya giti wenda kikazatangira kujya kera bakunda kubikora ku macunga no kundimu kuko bira bintu bibaho ukabona igiti kimwe cyeze amacunga n'indimu nyine bakora ku buryo tuvuge niba ufite indimu hano ukaba ufite na orange hano icunga noneho uhita ukora brassage niba niko nabyita ni brassage rarya babyita ngo iki greffage ntabwo nibwo ukuntu babyita mu ndimi z'igifaransa greffage kuri ishami ku ndimu
uritere kwicunga urumva noneho hari hitavukamo icyo bita pamplemousse cunga ndimo cyo giye bibangombwa kuteramo n'imiti ugashyiramo n'ibindi bintu byine bituma iyo imbuto izavukamo ngo izabiri genetiquement modifié iyi imbuto iri genetiquement modifié ntago muzi indwara ziteza nduvuga ngo iyo tumaze gukurwa ku bunyarwanda tugashyirwa ku bukristo ntago tugenda ngo duhinduke bwa bukristo ijana ku ijana nta nubwo twongera kuba ubunyarwanda dusigaramo hagati turi bihindugembe ngibyo byo badukora noneho waza wavuga uti ngiye numva naguma muri gakondo mu kinyarwanda ugatukwa koko muzatubwira abana b'imana ubundi iyo murebye ku isi uburyo umwirabura ahohoterwa mubona atari we mwana w'imana ubundi ngiye n'umwana w'imana cyo ni kimwe cya kabiri ya pamplemousse ivutsemo hariye mundi mu kinyarwanda cyangwa mu giswahili reka nyimvuge mu giswahili bayita cunga ndimo ibirimo hagati no hagati ubwo iyo urimo hagati no hagati utari icunga utari n'indimo urumva icyo biba bisobanuye okay wenda wagira uburyohe runaka ariko ntabwo wavura nk'uko indimo ivura nta nubwo waryoha nk'uko icunga riryoshye ngibyo byo badukorera warangiza ukazi ukambwira uti pasika pasika irahari imbere ya Yesu mu bayahudi abayahudi ntibemera Yesu ngo yariyo pasika nyine ngo ni pasova ngo ni umunsi mukuru ubwo bategetswe kubaga umwana w'intama hanyuma ngo bagasiga amaraso y'umwana w'intama ku gikomanyizo cy'umuryango kugira ngo marayika nahagera aze kumenya yuko abo ngabo ari abayahudi atica umwana wo muri iyo nzu icyo gihe imana yarimo guhana abanyegiputa uwo munsi ngo hapfuye imfura z'abanyegiputa yego iyo rero ibyo bintu babirakonta gutyo ugafata ibiri muri bibiliya ukabihuza n'ibivugwa noneho mu mateka uhita ubona uburyo abanyamisiri ahubwo aribo bana b'imana nyakuri ariko uyu munsi tuvugana ubivuze uratukwa uzanabyumve bafite indirimbo nyinshi bafite uburyo donc ikinyoma cyaravuzwe gisubirwamo kenshi birangira kibaye nk'aho ari cyo kuri ariko ikinyoma ni ikinyoma nta hantu muzabishyira ikinyoma ni ikinyoma urumva kuvuga ngo muri Egiputa ni habi kuvuga ngo muri Misiri ngo ni habi ngo sinzasubirayo ibintu nk'ibyo donc Egiputa hagereranywa no mu kibi ntabwo ariko bimeze ahubwo ubu ngubu tuvugana uramutse ugiye ukareba aho ngaho bashize Israel uyu munsi niho hantu ikibi ahubwo gihagaze byiza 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 niyo pasika bafite uburyo bayizihiza mu buryo bwabo bw'abakurambere babo hanyuma ubukristo nabo bukaza bukayiterekamo ngo nabwo ngo bwizihiza pasika Yesu yazutse kuri pasika ni ibintu biri aho ngaho bya arnak ubundi niko bayita mvuga ngo ni itekamutwe ni itekamutwe kuko badufera iyo ugiye mu neza ukinjiramo indani ureba urwo rupfu Yesu yishwe sibyo arenganyijwe kuko Yesu we yabayeho ndabyemera urupfu Yesu yishwe arenganyijwe n'abamwishe bakaba ari nabo baza n'ubutumwa bwiza biragucanga nabonye hari abatangiye kuvuga ngo yango ntago ngo abaranyaburayi ngo aribo bazanye ubutumwa bwiza ngo ahubwo ngo bwaje kera ngo buzanywe ngo n'inkone y'umunyetiyopiya okay ariko uko byagenda kose twege twabonye efe y'ubukristu mu cya 1900 mu kinyejana cya 19 18 gishira 19 gishira n'icya 20 ubu turi kurwana intambara zabyo yego right sanze hari utwaro muri somera harimo ngo bya oponopono nomeye abayantindira nyiza gatangira no kunkopera oponopono ni formule yo muri Hawaii ariko ni bavuga ko ari formule ancestrale ya reparation bansoma nkagenda nkanana nandikaho duke ya umuntu yavuga gutera ubundi baragusobanurira bakakubwira ngo votre foi et votre fortune sibyo kwizera kwawe buriya nibwo bukire bwawe noneho hari umuntu uba yaranyuze mu bihe bitandukanye wenda nka famiye ukomokamo ukamenya ibibi byayibayemo nawe ubwawe ukamenya ibibi wakoze ukajya ubaho wicira urubanza wumva ntacyo washobora
wumva ntacyo wabona wumva ntacyo wagira wumva ntacyo watunga hari abantu bameze gutyo mu buzima ahora ayumva ntagishoboka rero iyo formula ya oponopono wenda nsobanuye ho gatoya ni umuntu twavuga ko ni libération karmique ni nko kwibohoza kuri karma mbi ziba zaragiye ziba mu buzima bwawe no mu bakubanjirije kuko twebwe nago tu ndavuga ngo twebwe nanjye ndimo kuko burangiye mvuga ko mfite ihemyizerere harya mfite imyizerere iri boudique ariko ivanzemo na gikristu nayo ndayemera na kisilamu ndayemera bura usukuntu umuntu abayisilamu bavuze ngo Allah akbar mana niyo yewewe umwisilamu wagiye mu nzira bya nyabyo atacebaceba nta reka ba bandi bambara ijiribabu muri ramazani we umwisilamu wabigiyemo neza ubirimo neza niho najya nemeranya n'abakristu baca urubanza bemeza yuko ngo utaremeye Yesu ngo nk'umwami n'umukiza ngo adafite ijuru urwo rubanza muca umva ahubwo mufite n'ibibazo ni ukuvuga ngo iyo mvuze ngo oponopono akenshi nkunda kubikora nk'iyo ngeze ahantu nari ntegereje umuntu nkasanga yatinze nkahita nigira muri ako kantu ko kubisubiramo ko biramfasha cyane ni libération karmique nk'uko nakubwira ni ukwihambura cyangwa se ni ukwikiranura n'ibibi byabaye mu buzima bwawe mu bibi byabaye mu bakurambere bawe nakubwiraga ko mu myizerere njye burya ntago nemera yuko nzira gusa ibyo njye nakoze ubwanjye ahubwo nzira n'ibyo ababyeyi banjye bakoze niba mvutse ngasanga umubyeyi wanjye yaragurishije isambu twari dutuyemo ni urugero tuzerera utekereza se yuko icyo kintu kitazankurikirana mu buzima bwanjye gishobora kunkurikirana ariko uburyo kinkurikirana biterwa n'uburyo nyine mbyakira niba nakiriye yuko umubyeyi wanjye yabikoze gutyo kandi ko bwari uburenganzira bwe kubikora noneho nkaba ngomba nanjye gushaka ibyanjye ibyo ni byiza ariko niba nicara buri munsi mvuga ngo iwacu bagurishije sambu kambayeho sinzigera mfata ahanjye ngo makereye hazaza ahubwo mpora muhahise sibyo ni ukuvuga ngo iyi oponopono ivura mu bijyanye na lo spirituelle mu myemerere ibyo wemera iki wemera ko ushobora gukira wemera ko ushobora kuzamuka nk'abandi wemera ko ushobora gutera imbere urabyemera mu buryo buri emosiyonere y'amarangamutima ibikubabaza noneho bya buri munsi narwaye cyangwa se narwaje umwana cyangwa se nahombye nacuruje ndahomba naranguye ibintu biramborana iyo emosiyo ibyo byiyumva bikagenda bigatuma ushobora guhwama ukajya hasi hanyuma bakakubwira ko iyi oponopono izi ari profond sentiment de pardon ni ukuvuga ngo ni uburyo bwo kubabarira bwimbitse ubabarira nde ubabarira wowe ubwawe kwibabarira ubwawe hanyuma hakazamo no gushimira hakazamo n'urukundo wigirira ubwawe urukundo ugirira bagenzi bawe n'urukundo ugirira isanzure sibyo yego ariko cyane cyane byose bizingiye ku cyitwa ku byitwa reconciliation donc ni nko ku reconciliation rise ni nko bwiyunge n'ubwiyunge ni ugusana ibyangiritse ni ugusana ibyo wangije ni ugusana ibyangijwe na bene wanyu gutyo ariho wenda iyo twinjiye muri mu myizerere iri ancestral cyangwa se imyizerere y'abakurambere imyizerere ishingiye ku bakurambere dusabwa kubasabira imbabazi sibyo mu byabababaje sibyo icyo ni kimwe tugasabwa kubasabira imbabazi mu byo nabo bababaje isi cyangwa bababaje abandi tukongera tugasabwa kubasabira imbabazi mu byo batadukoreye neza ngo baduteganyirize nk'abana babo aha rero hahita hanjyana muri afurika nkabona nyine uburyo afurika yamburwa uburyo
tuzakomeza gukubitwa tuzakomeza kuzengerezwa igihe cyose dukurwa kugusabira abakurambere bacu ahubwo tugasabira ababandi o oponopono rero ibimeze iti n'utuntu dutatu cyangwa tune n'amagambo ane usubiramo inshuro 108 cyarimwe ubwo butahuza ubutaha ngo uhaye nyine uwo mukoro n'abadukurikiye bazabitwibutse ubutaha tuzasobanure impamvu y'iyo nshuro 108 kwecya atari 20 kwecya atari inshuro 5 kwecya atari inshuro 10 ahubwo zikaba inshuro 108 hano rero uburimo gukora icyo bita attirer l'abondance la prospérité era puissante guérison intérieure guhamagara kwireherezaho insinzi kwireherezaho uburumbuke kwireherezaho umwuzuro abundance hanyuma ariko ugakira mu buryo buturuka imbere muri wowe kuko buriya ntibazakubeshye ngo abantu bose bafite ibintu nabakire hari abantu bafite ibintu ariko bakaba ari abatindi bo kubabarirwa ndetse kubera iki ntabwo bajya bagera igihe ngo banyurwe n'ibyo bafite ahubwo n'ubundi bahora bahahamuye bahora bafite hamu bahora bafite ihamu hamu ni mugeswa ye irari bahora bararikiye Imana ishimwe mbonye ijambo bahora bararikiye iby'isi mu rwego rw'indengakamere ku buryo ntabwo bajya babihaga akantu karakoma iwe kamyo yangira guye kandi hari umuntu utagira n'igitugutugu sibyo ayiwe ishamba ryanjye rirahiye ayiwe intaje yanjye irahirimye ayiwe bantwaye umufuka w'isima ayiwe umutima kanahagara n'ibihombo yabije ku buzima bw'umuntu se ku mutungo afite ku mutungo afite uziko haba haburamo ikintu kijyanye n'umutima mana uza kumubwira ngo lâche prise nubwo karakagiye ntabwo ari iherezo ry'ubuzima bwawe ntabwo urabumva se umutima uhagarara ngo kubera ko yujuje etaje ahantu yamara kuyuzuza hanyuma hakaba hari abakiriya bagomba kuza kuyikodeshamo bakaba batabonetse ku mpamvu runaka yatekereza ideni rya banki rigomba kwishyurwa abakiriya bakaba batari kuboneka ngo bakodeshe yataje umutima ukamuhagararana cyane rwose ibyo bintu ni amakosa kuko nta kintu na kimwe wagurana wakagombye kuba ugurana ubuzima bwawe o oponopono rero tuyigarutseho ni formule ivuga ngo désolé pardonnez moi merci je t'aime désolé ni nko kuvuga ngo mbabarira désolé sebura ni nko kuvuga ngo mbabarira kuko désolé na pardonner ni bijya gusa kimwe ako désolé ni igihe wakoze ikintu ugasanga mu by'ukuri icyo wakoze ntabwo ari cyo wagombaga gukora nkwiseguyeho nyihanganira pardonnez moi ni ukuvuga ngo mbabarira aha rero ntabwo ubivuga sibyo ntabwo uvuga iyi mbabarira nkwiseguyeho mbabarira urakoze ndagukunda ntabwo ubivuga ubibwira undi muntu keretse iyo ari umuntu wahemukiye nabyo birakora iyo ari umuntu wahemukiye uravuga ngo Romeo cyangwa Alain cyangwa Adrien cyangwa n'undi naguhemukiye sibyo ariko ntabwo bikuraho ugomba kumusaba imbabazi ziri direct ariko handi ushobora nko kumusaba imbabazi ntahita azigwa cyangwa akaziguha bya nyirarureshwa mwihore cyangwa ukabona nta nubwo yiteguye kunaziguha kugira ngo utagira ya remoro jya ahantu uhamagare izina rye inshuro 108 bimeze nko kuroga ukuntu ni ubupfumu nabwo mu bundi bupfumu none se ntabwo mwemera se ko turi imyuka turi roho urahamagara roho ye cyangwa izina rye nyine inshuro 108 umubwira bino bintu tayari nanasigarana urwikekwe kwe biramureba bitewe n'uwo ari we kubera ko tubana n'ababi muri ino si umuntu umugirira neza we akaguhemba kukugirira nabi ahandi ashobora no kukwica reka tugarukane no kuri wowe bwite wowe nyirizina urihamagara
Mugwiza cyangwa Jerry biterwa n'ibyo ukunda kwita Mugwiza désolé pardonne-moi merci je t'aime ubivuze inshuro ijana n'umunani cyakintu wakoze cyatumye ubuzima bwawe bujya habi kandi ari amakosa yawe nisanzure kirahambuwe nicyo bita liberation karmique ubu ngubu nicyo tubigishije wow ikikorwa wakoze urabizi neza ko wahemutse urabizi neza ko wafashe isambu y'iwanyu urayigurisha urangije amafaranga ujya kuyabyinira cyangwa se uyashora muri mu bintu birahomba kugira ngo icyo kintu wumve ko ukibabariye utangire bundi bushya ifate ujya ahantu wihamagare inshuro ijana n'umunani uvuga ayo magambo nkubwiye nkwiseguyeho mbabarira urakoze ndagukunda nayo magambo ane nkwiseguyeho mbabarira urakoze ndagukunda mwisanzure birahita byikora izo nshuro ijana n'umunani urazirangiza ushyira ahantu nushaka ufate udushyimbo ijana n'umunani cyangwa udutubuye ijana n'umunani cyangwa ufate amasaro ijana n'umunani uyashyire mu gasorori kamwe ufate n'akandi gasorori ujye uterura isaro rimwe désolé pardonne moi merci je t'aime ariko ibi bintu kugira ngo bikore ugomba kuba wakoze meditation ihagije wiyejeje bihagije witunganyije bihagije bibaye byiza wabikora umaze n'igihe utavuga ibigambo byinshi kuko buriya twanduzwa uko twanduzwa n'ibyo turya uko twanduzwa na n'ibyo tunyuramo nyine n'umwuka wo hanze wose n'amagambo tuvuga burara twanduza warubizi ntabwo narimbizi umuntu buri utabasha kurinda ururimi rwe kurinda ubugingo bwe biramugora ndabivuze kubera ndabivuze nubwo mubona ngira ibigambo byinshi hano ariko araho ngera nkajya gukora liberation karmique namwe mujye muyikora ubwo ubutaha uzatubwira impamvu nzababwira impamvu y'inshuro ijana n'umunani tuzabitegurana n'akandi kantu right aho ngaho turanyuzwe kandi cyane ariko ariko ngewe nungutse ikintu cyaha cyane nkunda kwiga iyo nize biraniryohereye mubunize kwisaba imbabazi kwibabarira kana kwisaba imbabazi kwibabarira abantu benshi barabikeneye kuri rwa rwego ariko twumvikane niba wibabariye muri ubwo buryo irinde kongera kwikosereza kuko nicyo kibazo n'abarokore dufitanye sibyo apana barokore gusa n'amadini yose n'abayisilamu nabo ngo bari mu gisibo umuntu akajya hariya akivuruguta akijandika akagira guta agakora ibibi byose bishoboka ngo ukwezi kwa mwezi ramazani ngo kwageze agahita akubitamo jiribabe agatangira kujya akaraba gatanu ku munsi ngo bwongo ngo arimo ariyoza munajidanganya hapa niko kabisa vuvu trompe urumva mu kinyarwanda barakubwira ngo igihemu inzara irashira ariko igihemu ntigishira ibyaha ukora ubyivurugutamo ngo ukwezi kw'imbabazi nikuza ngo uzajya kubyicuza ntago ndi imana ngo ngucire urubanza ariko wongere ubisubiremo wumve niba uko kuri ari ukuri cyangwa niba atari uburyo idini ribakorera bwo kubahindura ibishushungwe kubahindura ibipapuro no kubahindura ibihindugembe ngo mubeho muhondagurana ubundi idini ryunguke idini ryungukira mu bantu bahondaguwe n'abandi all right ni ukwezi kwa kane dutangiye munsi y'itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane bajya babyita ngo itariki umunsi wo kubeshya kahibaze poisson d'avril hari ababyizera gutyo reka bakanabikora bibiri iravuga ngo umuntu ukunda kubeshya n'umuntu ukunda kubikora abo ngabo bose bari mu gihe cyo kurimbuka buri mu gice cyo kurimbuka n'abandi bagahita baza bakashyiraho n'itariki yo kubeshya byemewe kare aho ngaho ntabwo ndi kumwe namwe umuntu uzavuye muri pasika le poisson d'avril ajya mu cyongereza bayita ngo iki ntabwo nibuka
Ubushyuhe bwabanye bwinshi bakajya kwizimiriza ku mureko abantu bati ibi bintu ntibikwiye ku bantu bakuze bangana gutya ibidakwiye ku bantu bakuze bangana gutya ni ibiki ako abantu babaye bati murashaka ko abantu babaho gute murashaka ko abantu babaho nkuko mubishaka mu mujyo wanyu umunsi se mwabonye mugwizana no ndi kwigaragura mu rwondo noneho apana amazi uzi igisobanuro cya biriya Ya ni litweri kaze cyane ubwo bari abantu nabahanga. Oh yes. Jewe kibazo nuko ngiye kumureko nkakuriye nahavana ibicurano banze udahangarwa bwanje ari buke. Ariko nabikora. Sure. Nuko ngana. Nuko ngana nyine. Kwinyagiza. Kwinyagiza abana bato. Ahubwo se bibira nawe ari yivuga ngo abantu bayo nk'abana bato. Bara abantu ubwo biberaho nk'abana bato namwe mukaza muyomba. Nukuri Nana yanjye buryohe ndagushuje we na madamu n'abana mwese ndabashuje ngiye ndabikundira mbakunda kandi urukundo ruri inconditionnel nta n'ikintu wazumbwira aho kugira ngo mbone abarokore ibyo barimo sibyo bitwa abarokore n'abitwa abakozi b'Imana ibyo baba barimo sibyo nabona imiryango nk'icumi ikoze nka buryohe TV twibereye mu munyenga w'urukundo abantu barimo kwinyagiza bashaka bakigaragura mu rwondo bashaka bakajya no muri mazi bakogamo binabahangariya binabahona barasebyishiki barasara umuntu bagambaniye hari umuntu se babeshyeye hari urugo rw'umuntu se bashenye hari umukobwa bahanuriye ibinyoma hari umuhungu bahanuriye ibinyoma aya mujye mureka kuzana ubugoryi abantu bafite uburenganzira bwo kubaho uburyo bashaka ko bitaborohera ibindi bisigaye bitaborohera gute ahubwo zira komantere nizo nziza mukomeze mubamamaze reka nkumva ishoro gatoya kuri komante bateye kuri post cyangwa se ku nkuru ya jihadi ubundi noneho nkumvisha na verisiyo ya jihadi ubaye ubakunda ababwira bakarekera uko bakira igisinkuba bakira igisinkuba muri iyi mihanda se n'indi utari inkuba bakoze kuri bolo ntabwo twaje hano batubwira ko iki cyicaro twicayemo kuzacyicaramo cyaricayemo n'abandi bantu bizagorana ariko bite byanyu ngo uyu muntu akwiriye kwigirira icyizere kubera icyo ari cyo urumva upfa kuba ufite umunwa ibyo se ni ibiki anuvuga ibintu bizima ahubwo nibatuzanire content kandi turambiye content zanuza zaba abandi bavuga ngo ntabwo baza abantu bavuga ngo bakora content se ngo simbaye content y'umwaka muza niyo ngiza niyo ngiyo twumva ujye umucinyo ntabwo ubwenda ujye ushaka abafite za kinubi ni kuko ni kandi sibyo ariko se kugira inama uriya mwari ngo agende yubake nuri ufite agasununu ngo ajya muca inyuma ajya gushaka za kinubi iki kintu kirakwiye mu myumvire y'abanyarwanda ibyo bintu ntabwo bikwiriye wa mukobwa ni ugusenya urugo we ni ako gasununu urumva ako gasununu jihadi warangiza ngo nyoshonyosho ako gasununu umva ako gasununu hari tekinike zako kandi gakora neza kurusha n'izindi zose urumva niyo kinubi hari ibintu jihadi ni umunyamakuru ni umunyamunwa umufasha mu ruhe rwe nge mufata mu ese ko yamaze gutanga impano ndabigirana rijyayo niyo nama namugiriye ese jyawe ngaho mbwira ikintu cyangwa se ngeje mbite nkomeze ngo uzagishake ngo abafite zacu abasore b'abanyarwanda kazi rwose ni hatari ariko ari inyundo itamena ibuye abasore b'abanyarwanda kazi ari inyundo itamena ibuye hari ikintu bita gusayisha ugiye gushaka umuntu ubizi neza ko afite agasununu unasobanukiwe neza noneho wagishije n'inama we ushobora kwisanga umuntu afite agasununu sibyo ariko ukaba utarigeze ugira amakuru
kubijyanye n'imikorere cyangwa se sunda bivuga gutera ariko kugenda unone unabizi neza ko ntacyo kazakumarira ukazajya ucinya umuwo mwashakanye cyaya namakosa ubwo ndumva atagomba kumugira inama yo gushaka kinubi ahubwo agomba kumugira inama urumva kuko agasununu urega bajya bagakorera massage kagakuru akabura utoki kagabura utoki bakagera ahubwo kakaba na musumba zose bitewe n'umwete wabishyizemo bitewe n'imirire kuko buriya agasununu tunabibabwire bantu mudukurikiye agasununu nicyo bita bakita ngukira bakita ubugwingire hari ubugiye ubugwingire hari igihe umwana agwingira fizikoma ukabibona hari igihe none agira ingorane zo kutagwingira fizikoma ku buryo mwahura akabibona ahubwo ubugwingire bwose bukajya hari ahepfo bitewe n'imirire bitewe n'ahantu yakuriye bitewe n'imitekerereze bitewe n'imyizerere ibyo yabwiwe ugomba kubaho gutya gutya na gutya na gutya na gutya ugasanga biramugwingije ariko ntago ari ibintu bibaho bidashobora guhindurwa njye maze kubona abantu barenze batatu niboneye noneho atari no kuvuga ngo ni amakuru nabwiwe urumva umuti ukawumuha akakubwira ati ko mbona biri kugenda ndabona byarakunze nkabikubwira wenda ntabwo nubwo mvuze ngo niboneye ntabwo nabonye gahunda agasununu nyirizina ariko umuntu umuha umuti ukamubwira uko awukoresha agasununu kakavamo urutoki rukazakura rukabyara na musumba zose kubera imyaka afite kuko nk'umuntu wenda umaze kurenza 50 sinzi niba byakunda ariko hari abantu baba bakiri mu myaka y'ubukure aho kugira ngo ugire inama umukobwa gutyo ngo azajye gushaka za kinubi wamubwira agashaka uwo muti ufasha umugabo we hubwo niba mukunda kuba yaratanze inkwano rero genda ujye mu rugo ariko ugire ibyo urute ujye umuca inyuma nimba se ubikanguriye ubijyanye kuri kamera ukabikangurira abantu bose bakabyumva uzi n'urubyiruko twebwe buryo he TV bazazana tukabigisha uburyo bagasununu gakora neza kuruta agakinubi cyane rwose nterwa n'ugakora nubwo tuzabishyuza ariko niba ubona ko utabyihanganira fata izo nkwano uzisubize nyirazo ubundi ujye gushaka mvugira nk'ubu ngubu umwe aravuga ati uzajye gushaka kinubi undi akavuga ati mugende musubize inkwano ubwo se ibyo ni ibiki barasubiza inkwano gute se umugabo ufite agasununu yubaka urugo ariko ikibazo rero cy'abantu bafite agasununu hari igihe baba bari frisitire ku buryo iyo agize gutya akagira aho agenda ashaka kujya yarangiza akabona ntabwo ari kugerayo ararakara yanaguca n'umutwe yanagukuraho ijosi aramutse aketse ko ari ahantu noneho wagiye gushaka iyo kinubi ni ukuri arakurangije kuko ntabwo abona ko wamuciye inyuma kubera iyo mpamvu ahubwo ahita anitekereza akavuga ati ntacyo maze n'ubundi ntacyo ndicyo ndakwica ngegereza ati rero urakareba ati genda umukunde nimba mukundana nimba unamukunda ntacyo ariko uzajya ujya hari ikinubi ntabwo wamushutse ntabwo namushutse kumuciye inyuma sibwo ni ibintu buriya nuko video ubishyira ngo abanyarwanda akazi ngo bisubiremo jihadi nidura nzabikubasa nuko abantu bumva jihadi neza ariko yatekereza umwana uzava kuri uwo mugabo akumva atazamuhesha ishema avuga ati nzajya nshaka agasore ku ruhande tuzatubyarana ariko nibonera amafaranga kandi ubwo iyo myumvire kandi ni benshi barabikora ariko ubwo iyo myumvire mwibuka yivanye ku kiganiro yabonye jihadi yakoze yagiriye inama wa mukobwa wo mu kabari bahuriyemo niyo mvuga ariko jihadi
urimo urarengera yarakabije uwo munwa wawe warakabije vuga ibikwiye byubaka niba ari byanjye ibidakwiriye nibibona nzabivuga nibyo ibidakwiriye nibyo mu minsi y'imeruka nyine bibirira nabivuga ngo abantu bazumvira imyuka iyobye imyuka iyobye izava he ntizava mu bantu imyuka izava muri twe imyuka izava mu bantu nyirizina sibyo wowe niba wumva yuko kugira inama abantu wababwira ngo nibakure ngo nibasubize inkwano ubwo se urumva ngo wowe nawe atari undi mwuka uyobya niba tubyuka tukavuga ngo ubuharike bwakwemerwa ese tuvuze ubuharike ku ruhande rw'igitsina gabo ko umugabo yakwemererwa gushaka abagore benshi ku mpamvu runaka ahubwo kuki tutavuga tuti uyu mukobwa namara guhabwa inkwano agasanga aho hantu hari agasununu inteko ishinga amategeko izatwigira uburyo uyu mugore ashobora kugira abagabo barenze umwe yumvikanye n'abapatinazi be kandi mu bindi bihugu birakorwa hari umugore ushobora kugira gutya yagenda yasanga aho ngaho hari agasununu kandi hari n'amafaranga akavugana n'umugabo we bagashaka undi musore bakaba babana bakamenya ukuntu babungabunga sosiyete yabo icyo gihe ntabwo biba bikiri urugo biba byabaye sosiyete ibyo ntabyo nkeneye umwana avuka bashyiraho adeni ngewe ntabwo nabyemera ibyo bintu iyo mvuze ko abagabo bakwemererwa ubuharike kwita uvuga ngo wi ariko ukumva umugore wasanze umugabo we afite agasununu batakumvikana n'umugabo we ngo bazane undi mufashamyumvire mu buryo buri ofisho babane mu nzu bose ari batatu umwe akazajya akosora imibare undi akajya dubayi kuzana imari bagacuruza ariko bite byanyu ariko mwega mubona reka mbabaza ubundi mubona ubu buzima tuzabushobora bwo kuba nyamwigendaho ngo buri muntu ngo n'agashinge ke ntabwo byashoboka nge rero nk'umuntu utanga igitekerezo aho kugira ngo umukobwa arekure umugabo wari umusabye amukoye bafite n'uburyo sibyo ntanga igitekerezo nk'uko nkunda kuvuga nti ubuharike bwakwemerwa ku bagabo no ku bagore bwakwemerwa poliyandiri wayi noti reba ukuntu urume wahise ahinduriza mubonye ukuntu yahindutse ubururu mubonye ukuntu yabaye ubururu kandi n'ukuntu ahora anshyigikira iyo mvuze yuko abagabo bakwemerwa gushaka abagore benshi mwakumirwa ariko abagabo turi bakeya abagabo muri bake abagore benshi babuze abagabo uwo mugabo ufite agasununu nawe ubukimubara mu bagabo ngo nyine kaba hari igice arimo umugabo kijyanye no guhiga amafaranga no kuyazana no kugira gute ariko hari n'igice atujuje neza ku buryo afashe mugenzi we bakuzuzanya bagafasha wa mugore bakabana kwa wa mugore ari babiri ndumiwe tugana ku musozo w'ibi ngibi dore aho rero ngo byabereye ibibazo ati umuryango wa buryohe wakoze kuri gahunda y'ingwe isange kuri WhatsApp kuri uriya mugabo nako bari sinzi ukuntu ntibuze kubita bariya ngo ni ba buryohe kini bari ba buryohe mabere ya nyina babwize rero ukuri bariya bantu bari kurira kuri videwo zanjye bakavuga ngo ndi gusenya ingo z'abandi wa mugabo we uraza wa mugabo we n'umugore muraza kuzana iyo disipuline nkeya mufite ihure n'iyanjye ya hafi ya ntayo ndabatwika pe iraza guhura n'iyanjye ya hafi ya ntayo we wa mugabo we kwanza banakwirukanye mu gisirikare kubera disipuline yawe nkeya we ngo ni buryohe nyakuryohera imihanda we wa cyohe we cy'umugabo n'icyo cyohe cy'umugore wawe uri kumva njyewe ndabiyamye mujye mukora ibyanyu nanjye nkora ibyanjye ibyo mukora niba byubaka abantu itsoke nanjye ibyo nkora niba bisenya abantu birandeba urumva sindengaho ngaho byari bikwiye ko umuntu mukuru yo akaba abyeye nka bariya akaba ibitutsi nk'ibi ngibi bame
Nzo kwa ari social media se zituma mu abantu twubokana tutibuka ngo uyu ni umubyeyi uso mu gihe nituza kure nituza kureba za tugasanga ibyo yakoze ibyo ngo ibyo nago nahita nemeza ko ari ikibazo cyane kuko none nago ngomba gushyirisha jihad mu ntambwe 18 muhoye ko yazamuye amaranga mutima sibyo niba mutangira ikirego ubwo nyina bacamanza n'abakurikirana ibibazo bazabireba hako nta nubwo ari big deal sure kangwe ko natari big deal sibyo kangwe ko natari big deal iki gihugu kirimo abantu babakoze ibi benshi ntago ntekereza ko ribu ihangayikishijwe na kazungu wica abantu ngo uje guhangayikishwa na jihad wa wavugiye abantu ko ari byohe keretse nibo keretse bo ubwabo nibumva bibangamiye urumva bagatanga ibirego nje niko nabivuga yarakosha mu buryo se abakosora cyangwa basubiza ku gitekerezo cyo bumvisha uburyo butandukanye no ubwo niko ntari umucamanza ategetse kumva ibintu kimwe ntago ndu umucamanza aturukana nkaho ngo turukana nk'abacamanza cyangwa ko bose mbakunda ntago mbasha kubonaho nahagarara ariko nk'umuntu uhagarara nk'umuntu uhagarara hagati y'abantu bose nkunda ari jihad ndamukunda ari nabara abantu baburyo ndabakunda nk'umuntu wabahagararamo hagati nababwira nti naje kuri kamera none mu byoroshye nimuze kuzanamo ikintu cyo kuvuga ngo yabatutse kuko bishobora kujya nyine mu mategeko ugasanga gutukana mu ruhame jihad arabibajijwe ariko sintekereza ko ari ikibazo gikomeye cyane kuko iyo waje hano ku mbuga nkoranyambaga nyine byose ubu byiteguye none si wagize umuntu uturuka akavuga ati mugwiza wakigore we bajya banuka ngo n'amabinga ngo yankaye n'urongo itashye guko kure ako ni ndimbati wabikoze ndabizi yakoresheje ya akawunti Frida Wose yavugaga imwe ya Honeste Nese si babuze ko ari ndimbati nese urumva nari kubabara kandi nanjye nari navuze kuri ndimbati urumva araje ati iki kigore cy'amabinga ameze nk'aho intura itashye kuri ubundi ninde wagiye uburenganzira bwo kujya muri buri muryango ndavuga ati rero kuva ari igikeri ntabwo njye nakwirwa njya kuburana n'igikeri urumva rero ni ukuvuga ngo hano abantu wenda banabyumve banadukurikira kuri zino mbuga buriya turimo kuvuga gutya nta nzangano tuba dufite ejo nejo bundi wakubitana na buryohe tv iri kumwe na jihad batabyegereje umutima bari gusangira agafanta ni ko hano dukora mujye mubyumva nta kibazo yego umukozi w'imana jiste amaze gukora impanuka ebyiri zikomeye banamusengera cyane suka zirakomeye cyangwa niwe uzikomeza yewe ntabwo mbyumva kuko urebye ikiganiro witwa Ezekiyeli yakoze yingingira gutanga inkunga yingingira kugira gute wumva harimo ikintu kimeze nko gusabiriza birashoboka ko impanuka tuzikora ariko twamara kuzikora tukanazikomeza mu rwego rwo kugira ibyo tuzibyazamo umusaruro uziko berura bagacuruza bagacuruza mu buryo butagira rutangira aya nagombaga kuza hano ku mbuga nkahita mvuga ngo naguye ngo navunitse ngahamagara Romeo ngo naza gukora ibiganiro ngo ndi mu bitaro ngo bancometsemo serumu biriya ni ibiki kandi ibyo mvuga abantu bakavuga ngo ngiye ngo nibasira abantu ntabwo mu kinyarwanda bavuga ngo umwana murizi ntakurwa urutozi urumva niba muri cya gihe cy'impanuka ya Pasteur Theogene yaraguye yarakoze impanuka wabonye ukuntu byagenze nyuma y'umunsi umwe cyangwa ibiri ahita agaruka avuga ngo yarapfuye ngo byari byakomeye bamupfutse ibipfuko ntamenye ubwoko bwabyo this time it is serious nibaza ubwenge njyewe ukuntu nabyitegereje agereranya impanuka y'ubushize uburyo yikabirije agereranya n'iy'uyu munsi kandi uyu munsi ikabije kurusha iy'ubushize none biriya bintu ni ibiki nta kintu mubonamo kijyanye n'umwuka w'urupfu njyewe ni hano mvuga nkavuga ni ubungubu iyo mba ndi muri zompane rwita n'uzura umwuka nkavuga ntiri ariko ntabyo ndi buvuge gusa icyo mbona ni kimwe kuki ukabiriza uburwayi bwawe ukumva wabuzana kuri social media kubuhahisha kuki impanuka ntoya cyane ibaye ugakoboka ku ivi ugomba guhita uyizana hano ku mbuga ngo uje kugaragaza yuko ngo wenda gupfa ngo ntibaguhe umuceri ngo ntibagire gute
urabonamo umwuka w'urupfu gute kubera ko impanuka ya mbere yari yoroheje barayikabiriza bayikabirije haza none yikabije kurushaho natitondara kandi bari abantu bose ubafashe uko ari abapasiteri b'imihanda ukabafasha umwe kuri umwe bafite ikintu bahuriyeho kijyanye n'ubuhanuzi bw'ikinyoma kandi abantu bavuga Imana itavuze mukaza kutubwira ngo Imana iravuze ngo kandi itavuze Bibiliya se ntitanga umucyo ku bizababaho bazanumirwa aho byatoje nibyo nibirebire kandi narabimubwiye sinabimubwiye ndabyibuka iyo nshaka ndabana iyo mba ndi umwe muri bo mba naravuze nti sompaya ri ndaguhanuriye ugiye gukubitwa zompaya ishakara baba ndaguhanuriye ugiye gukubitwa uretse ntago ari wakubitwa kandi uzakubitwa n'ururimi rwawe bwite sompaya ishakara baba uvuga ukaruvugisha amagambo y'ibishegu warangiza ukaza kwisobanura ngo ntabwo ari wowe ngo baraguhimbiye bagenzi bawe bamara kugucanaho umuriro ukemera ko ari wowe byivugiye suranura ngo ni Theogene wowe uraje ukubitwe bya bindi byiza ujye uvuga ngo warakubiswe ariko ntabwo ari wakubitwa utinyutse umuhanuzi wande umuhanuzi wa Bayari umuhanuzi wa Bayari ndabivuga buri buke uwo munsi bari bushyingure ibiwebo rwabyeretswe cyangwa warebeshije rya gatatu ubundi kwerekwa n'iki kwerekwa ni ukureba ibirimo kuba sibyo ukimajina ibishobora kuvukamo abajamano bafashe imbuga nkoranyambaga nk'abantu bagomba guhahira sibyo barangije bahuza ngo bavanga ikijyanye no guhahisha imbuga nkoranyambaga n'ubutumwa bwiza bugomba kubwirizwa bwa kristo ari nabyo mvuga ni jyewe nta kibazo mfitanye n'abakristu nyakuri ikibazo ngifitanye n'abakristu batambitse ibirenge mu nzira y'imana iyo rero maze kumwitegereza kuriyo niho ntangiye kuvuga niho mpfumura nkahita mvuga ngo ndapfumura nyine niho mpfumura nkahita mvuga ngo uyu muntu wavuze ko wakubiswe ariko ntabwo wari wakubitwa nta kindi mba nkoze mba ndebeye mu byo arimo nkareba inzira arimo n'uburyo arimo kuyitambikamo ibirenge nkahita nkubwira nti nyamara ahubwo uraje ukubitwe nyago ukubitwe ureke ibyo wabeshye byagenze gute kuri Theogene bagiye urumva hari uwitwa Noheli twamuvuzeho ubushize ho gato avuga ko ngo agiye kurongora mama pasiteri wa umugore wa Theogene mama Asiye noneho aha ahubwo se kwaje n'andi makuru mashyashya haje amakuru y'uko kiriya kintu bari baragipanze Noheli nandi donc c'est un coup monté Noheli n'abanyamakuru oya ngo kugira ngo batwikire indirimbo agiye gusohora narayibonye yarasohoye nyine nsonye ukuntu ahise igira ibihumbi 27 biriya bihumbi se yari kubigira iyo atakiramo kiriya kinyoma wumva ukuntu bacuruza ikinyoma kandi bakubwira ngo ni abakozi b'imana njyewe nabise abakora mana kandi ndacyabivuga muri abakora mana none ikintu cyantangaje reba yaca no ikunda kwamamaza mama Theogene mama pasiteri nyine mama umugore wa Theogene kari ebyiri se ni ebyiri ariko ufata inkuru itukura irimo umutuku yego umunyamakuru wayo ati rwose mama Theogene ati ni ingorwa ati bihuruye byose ati biramuhururira mwavuze ko nawe mwamwigishije uburyo bwo gutwika bikagira inzira kuko Noheli mbere yo kuza kuvuga yaretswe ko ngo agiye kurongora Asiya yaramuhamagaye amusabira uburenganzira wumva ako kantu yahamagaye Asiya amusaba uburenganzira aranabimwemerera noneho bari bapropoje Mutesi babona ntabwo byavamo kubera uburyo nyine ameze cyangwa n'ibihe n'ibiki barongera ngo baproposa Charlene mama Charlene babona ntabwo ashobora no kutabibemerera kubera uburyo afunga umutwe babonye afunga umutwe bajya kwa muka Theogene mukanzahuke arabemerera ati nta kibazo
niba ari ugutwikira indirimbo nta kibazo wumve umwuka nonona watangiye kwinjiramo bya bindi mamuvuga ngo ni igitesitesi kiri hariya ngo rwose umva ivuri hoze ryotse inzu bishaka kuba atari byo aba bose nta jambo ribava mu kanwa njya nizera keretse narihagazeho ariko biravugwa gutyo none se ubwo nimusanga ari ukuri nimusanga ari we wenyine ubwe watanze uburenganzira ku izina rye rikoreshwa nande na Noheli kubera iki arakora ikiganiro Noheli namara kumushyira mu magambo aragenda akora ikiganiro gite kigira 2,000 mu masaha 3 muzajye mwumva gakino mukinwa mwebwe muzajye mukumva kandi na nyuma yuko twabonye ni foto ariko undi musore waje akabyigarama none se kubera iki ya foto ya trendinze kuriya igakwiragira ahantu hose aribyo nakubwiraga by'ubushize bya wa mugore wari kumwe n'umuzungu inyuma ye sibyo bose ko babaza gakina ukuntu gakinwa kuki ataza ngo abishyireho umucyo ahubwo bakareka bikabanza bigasakuza siko baba bategereje kugira ngo nibarekure ikintu kizaza ari ikibombe ngaho ibaze kurekurira ikibombe mu byo bita umurimo w'Imana mugomba gusobanukirwa neza mukamenya umurimo w'Imana ni uwuhe agatwiko ni akahe guhaha kuri social media ni ibihe gutyo ako mureke kugumya gufatira abanyarwanda mu marangamutima yuko itangazamakuru kuva kera ryabaye nk'iribuzwa abantu babaho batagira radiyo imwe imyaka iba myinshi gihe kiragera barekura radiyo zigenga ariko nazo ntibazirekurijana ku ijana ngo abantu bamenye ibivugwa n'ibitavugwa abantu bamenye ibikundwa n'ibidakundwa hanyuma igihe kirageze social media zitumenwemo muri bwa bujiji we butagira etiki hano mba mvugira noneho umuntu akaza agahita nyine akoresha aprofitira muri ako kavuyo akafata agacano akakita izina ry'ibintu by'Imana ubundi agatwika kakahava mu kanya ndaje mbaye Theogene nyuma yo kubenura nyine arabanje arabihakana yaraje arabenura aravuga ati bamukutikure we wavugaga ngo batikurike ko ari byo navuze ugiye guhondagurwa ahubwo ari amagambo ku mukozi w'Imana ngo naguha njye uramugabo buriya mwebwe mujye mumureba iyo mumureba mushobora kuba mumurebesha amaso gutya gusa mukavuga ngo ni umuhanuzi uje hano ngo gutyo gusa uriya mugabo ni n'umusinzi bigaragara iriya kiriya ni icyuma aba yanyoye aba yanyoye icyuma uri kumva nubwo bihagararaho aba yanyoye icyuma gihagije uzamureba utwise ukuntu none yo yuzuye umwuka atangiye guhanura iriya ni waragi niba ari waragi n'umusani iriya ni konyagi uzarebe tuna tuntu twe twa hano gutya ahubwo bazanamupime barebe uzamufata amaraso irarukora ibigenda uzatinya umugabo urengeje imyaka 30 uhorana igishishi ku ruhu ntabwo mvuze ko abantu bose bafite ibishishi ku ruhu ari abanyabibazo ariko ririya nijo bene bari abantu baba basinzira ibitotsi bike bishoboka kandi barari inkera zitari z'amasengesho kuko inkera z'amasengesho ziragukesha ariko inkera z'inzoga inkera z'abantu bakesha mu nzoga uramureba ukabubona ukamubona none ukuntu ahindagura indimi buri mu gitondo azana ibi nimugoroba akazana ibi saa sita akazana ibi nimugoroba akazana ibi gutyo agumya bacangacanganya ati ahubwo mubabwire babwejagure mwumva mubwire ntabwo muzatubuza kuvuga ntabwo mukiduha agatuti ko mu nsengero zanyu ngo mutubuze kuvuga tuzatuvuga ibyo mwatuzaniye ahangaha urumva ibyo kuvuga ngo babareke bamoke ngo babwejagure yavuze iki ngo bamoke ngo babire ibaze ayo magambo ava mu kanwa k'umukozi w'Imana kuwiyita umukozi w'Imana mukoramana nabita wakoramana ngo ndabamukiye ibaze ayo magambo yo kuvuga ngo abantu babire ngo abantu ngo bamoke izatoje nesiteye gute rero twinjire yavuze ngo akora content reka ndebe akajwi nakoherereje kandi agakina yavuze ngo akora content hewa hari mugenzi we wa umupasiteri w'undi w'ubururu umupasiteri w'ubururu yaje aramutamaza se wari iki kari nk'ibyo byose mpamvuga
bose ni kimwe buriya nicyo kizanakubwira ubwami bugiye kurimbuka burirwanya kandi nabivuga navuga ubwami bw'abantu biyitirira imana bugomba kurimbuka nkunje kuzamura imyuka y'abakina bake ndamaze Pastor uburu nakaka ko bakamamaga kuri telefone ngo baryamanye ko byabo biteye bite ni nk'ibyo byose barabona nabyo ari nguranye bagiwe none se ntiba baraje bagaragare sinabikubwiye ariko narabikubwiye ngo baraje bagaragare bose umwe ku wundi kandi nibo bazigaragaza n'ururimi rwabo n'ibikorwa byabo bibagaragaze wundi asigaye ingoma y'Imana ingoma y'ijuru ingoma ya nyayo y'ijuru yimikwe muri kino gihugu Jajuru ry'amasegonda 50 asaga n'umunani reka munshinje abagore nuko nashenye ndabyemera ni igikomere mbana nacyo uwankubitira mwaho rero afite ishingiro reka noneho ndongore reka ndongore kandi nukuri ndaza n'umudiaspora arajaye ku ijuru ritabaye mu kwa karindwi ari mu kirere aragira ati nubwo nakubona gusa ngapfa birahagije mu yandi magambo nuko hari ijambo rikomeye n'imbuto yabonye neza ibi rero ngo Theogene ngo afite video ngo asambana ntazo mwaba mufite ngo mureke kuzizana umuhanga azagerageza none ikintu gisekeje yeee content noneho y'umwaka umunsi wo gukora mariage ni nawo munsi wo gusukwaho amavuta y'ubushumba simbaye content umva ukuntu bakora sibyo atereta mushiki wa nyiri yacano yabanjeho yahanuriyeho bakamufoga akagira n'undi mugore mu rugo noya utwite wenda kubyara babyaranye umwana w'iki musubira inyuma atereta atereta mushiki wa nyiri cano yahanuriyeho iyo cano agafungwa nyine kubera iyo cano urumva yarangiza akaba afite n'umugore babana mu rugo yamenya ko babimenye agahita yimuka hitwa igiheka agahita ngo aza hafi ya DP yego sinze kubivangavanga kuko wa mupasiteri w'ubururu niwe ubivuga neza noneho wakurikira neza ugasanga ejo bundi afungwa bamuzaniye abagore bagera muri batatu aba yabyaranye nabo uwabana nawe mu nzu bose ahita bigarika avuga ati nta mugore wanjye n'umwe mahanga kuri buri gade yarangiza agahita na umuntu yakana n'umuvandimwe we uri mukinisha urumva umva ngo yakoze na mariage reka ngusete ngenda ngira ngo iyo ndushye iyo mu diaspora iri Texas umenye amakuru y'uyu muntu uzitonde mu kumanuka uje kumureba ngo ni umuhanuzi w'Imana ahantu yambaye simoko akatuburira abantu yamara kubikora bajya ngo barabivuze kandi yamaze kwemeza yuko ngo ari umusirikare urumva ngo wakivuyemo nangwa yarakivuyemo nangwa kikirimo ngo umugore wamuhaye amafaranga ye ngo yamubonye yambaye kombati naravuga ati nkurikije ukuntu RDF ari inyangamugayo uyu muntu ni umuhanuzi w'Imana rwose ako se bavandi nta nubwo muzi kureba muri uzi ko kombati ubwo ari nka sinyatire kombati ni nka kashe buriya nubwo ubuzibona hari azose zitwa simoko cyangwa zitwa amadowado buriya buri gihugu kigira iyacyo yego buri gisirikare kigira iyacyo umuntu uzabona afite kombati isa nk'iyinyeshyamba za hehe warangiza ugahita ufata amafaranga ukohereza kuri mobile money ngo ubonye umusirikare ugiye kugwanurira mwahumutse koko birangira uyu nguyu umupasiteri w'ubururu arimo kumutamaza avuga ahantu afite umugore unatwite sibyo birangira bari gusobanura ahantu yagiye guhanura akanatubura agahita hakura umugore muri icyo cyumba agahita amuzana akamugira umugore birebire bavuga n'amazina abo ngo harimo n'abitwa ba Dorothea n'ibiti byose none akaza kuri cano kuri public ati ngiye kurongora urarongora ubwa kangahe ngo ni ukurongorora bwararongora
ubwo nukurongora ndanje urumva nibyo nyine nkubwira ko aba bantu none ngo arabagenzi bagiye ngo bamusanga ahantu ngo afite umugore barangije ngo baramumaza ngo uriya mugore ngo nuwashye ngaragara ngo numutantine umufasha turimo two mu rugo abakiye ngo numutantine ngo yaje ngo aje kuvuza ngo umwana we urumva baramubwira bati none se mu nzu y'icyumba kimwe na salo uraranute n'umushyitsi ngwino tujye kugucumbikira ahubwo mwe mwarasaze ni ukuvuga ngo umuntu arara akora ibyo yikorera na mu gitondo akavuga ati niba uri umugore wumvise amagambo yavuze yavuze ngo niba uri umugore cyangwa umugabo wibana ntuzigere wisobanura ku kijyanye n'ubusambanyi aho mumbwire ubwo mutandukane n'abandi bapagani bose nimba uri umugore cyangwa umugabo wibana utagira umugore ntazagira umuntu na hamwe wisobanura ku bijyanye n'ubusambanyi mana y'isi n'ijuru umva nkumbuye iwacu mu ijuru nkumbuye iwanyu mu ijuru mfite abazari kujyanamo cyakoze mufite abantu mwizeye bazari bagezamo mamo y'imana barabo nono barabarango ni uwo ngongo ni noheri nuwo ngongo ni Theogene umwe ngo yaraburije undi umwe ngo yaraburije undi ngo yari yarirongoreye umukobwa babana ngo yajyaga ajya ahantu akajyana umukobwa akamubeshya yuko mu nzu nziza y'igitonore zino za karitoma nziza ngo akamujyana akamubeshya yuko abana n'abandi basore bagenzi be umukobwa nawe akavuga ati shambonye umugabo uzi kwiparagaramu umeze neza kumbi ni inzu y'umudayasipora irimo buri kintu cyose yasizemo umuzamu ntuzi ko ari umuzamu cyangwa murumuna w'ibintu nk'ibyo ngibyo abantu bitwa abakozi b'imana agahita ajya kuzana umukobwa akajya amusambanyiriza mu iyo nzu ahita ko ariho atuye kumba ari buhave agataha nyakabungo ibatsinda giheka bafite amabara we bafite mwajya mwarambwiye muri mu komantere ngo muzaza mwanike izanjye muzazizane gusubiranamo kwabo bivuze iki gusubiranamo kwabo barabikubwiye ko bakora kontenti barakubwira ngo bakora kontenti none isura ryawe ngo bigende gute n'ubu ngubu turi gukora kontenti nyine batuzaniye ahubwo mukomeze mukore nyinshi tubone icyo tuza kuvugaho dukorera amafaranga none isura nabyita iki ngira impuhwe abazayobywa nabo njyewe none ni nacyo cyiza mvuga ngo ni nacyo nkubwira ko ntabwo umwami Yesu Kristo ashobora kugaruka uriya mugoma atarahishura umugoma ukorera muri aba ngaba agomba kubanza agahishura fata akanuza akavidewo umukozi w'imana niba ari umukozi w'imana niba ari umunyamakuru yakoranye na Claude anasoza amubwira ngo abantu bibisha izina ry'imana noneho hano dufite abantu sibyo dufite abantu nabo babakingira ikibaba ukaba uri umuhanzi cyangwa uri umuririmbyi muri aba ngaba bakunda kugenda amajoro ngo ndanga kuvuga amazina umuntu akaza kuguhanurira acigatiye icupa ry'inzoga yasinze ubibona ari kumwe n'indaya ubibona warangiza ukaza ukaganira ngo ngewe ngo nagiye kubona ngo mbona arimo aravuga indimi ngo acigatiye n'icupa ry'inzoga donke si uko ngewe mvuga ko inzoga ari icyaha ariko bo mu idini barimo inzoga ni icyaha ndetse nta muntu witwa umukozi w'imana wakagombye guhanura acigatiye inzoga cyangwa ajye guhanurira mu kabari mubabikira amabanga kubera iki mwagiye muyazana hano mukayamena byangombwa mukanabavuga ngo uri kuvuga wa mukobwa nabyumva ndi kuvuga wa mukobwa wabivuze hari umukobwa wavuze ngo yagiye kubona ngo abona ngo acigatiye ngo inzoga uyu mudamu icyo namubwira urebe kuyitwa impanuro cyangwa reka twumve ntakizwe amara amaze bajya kuri YouTube akavuga imana kandi asize umugore mu rugo akamwihakata kandi asize umugore mu rugo ntakizwe ngiye kumva ni njye Theogene ni njye wamushakiye umwavoka ibyo turabizi
ninge wagiye kushaka akavuka imana kandi asize umugore mu rugo akamwihakana atamurimo kandi asize umugore mu rugo nakizwe yego ngiye kumva ninge Théogène ninge wamushakiye umwavoka ibyo turabizi ninge wagiye gushaka umwavoka umwavoka wa mbere nyakamafaranga menshi mbaza mukuru n'umugore we ndabaza ni twari turi kumwe mukuru wa Théogène n'umugore we uwitonze babana ibatsi niyo nasigaye yamusize mu rugo yafashwe babana yego akajya mugiye akajya ajya kumusura atahutse baracyari ku ndababaza nti ane bivuga ko basezeranye ruri atese madako ntigeze nza mu rugo ko igiye mu rugo rwanyu gufata amafaranga ayo mafaranga ashinja na amafaranga nyabakitwahuriye he nayo ko ntageze mu nzu yanyu ngoze gufatamo amafaranga niba mwarimu nayafite bite polisi irabwira ngo umunsi imana izaba yagucyuye amategeko yagucyuye ubutabera bwagucyuye uzabibarize hanze ariko ntabwo umuntu yaza kugusura ari mwene wanyu ngo utanyure uvuge ngo ntacyo mupfana kandi mu gipfana amakuru tuyifitiye kugira ngo mbumve nibishaka kubwira imana mukundana biragoye imana ivugirwa kuri YouTube ntabwo ivugirwa mu bindi biganiro oya biragoye kugira ngo mbumve kubwira imana biragoye bakorana n'abadayimoni ku mugaragaro nge nzabivuga bakorera imbaraga z'umwijima ku mugaragaro barangiza bakazibatiza Yesu bakavuga haleluya nyinshi bakavuga ngo amakuru y'ijuru nta makuru y'ijuru bafite niba banafite amakuru y'ijuru na makuru y'ijuru ry'inkozi z'ibibi kuko naryo numva ngo ririho sibyo Yesu ubwe niwe wababwiye ngo abirirwa bavuga ngo mwami ntabwo aribo bafite ubwami bw'ijuru ahubwo abakora ibyo data ashaka rero iyo muza abantu mugahita muza mugatukana we ngo n'ubundi wowe ngo ntabwo uri umukristu manze muri abakristu ibyo barimo kubakorera kandi mbumvise none uwo mugabo kuko nakagezeho wete gato ntago dushyigikiye abantu baza kubeshyera imana icyo ni icya mbere kandi nongeye mbisubiremo n'undi muntu wese uza yitwikiye izina Yesu tuje n'ukunda kubivuga kandi ari kwihana ngo atabantu baje kwibisha izina Yesu kumbi ari kwihanurira yego abantu bari kwibisha izina Yesu bakaza barigize turufu banze kujya gukora bakajya gukora ibiyedi bakajya gushaka gukora imirimo y'amaboko ngo baje kubeshya abadiyosipa kugira ngo ariho babone amaronko amakuru mfite Théogène ngatinya gukora ntacyo ubibona ubundi watinya gukora yego aba bantu rero n'undi muntu uzi duteze amatwi uzagira uwo amenya amakuru yamuterese yamusanze mu gikari yamubwira ibindi bintu bajya babitubwira tumenya ngo dutwara nabo bitageze nk'aho ibya Théogène byari bigeze urumva twabagiye ikintu gutyo atwishushanyaho ariko ahanini ni uko hari abantu agiye abikora mu gikari batanga amakuru abantu nibatanga amakuru y'abiyita abakozi b'imana ibyo jambo no gukoresha y'abiyita abakozi b'imana batanga amakuru bamenye kuri bo atari meza atari kwera imbuto tumenye abo turi kumwe bitaragira nk'ahangaha kwa hantu byari bigeze abantu benshi byabakomekeje mu mitima dufite amameseji hano bari kutwandikira baba hanze bavuga ati nta muntu umwe tuzongera gufasha twajyaga dutanga amafaranga yacu ngo ni abakozi b'imana ariko turazimutse kurumva abantu bakomeretse abantu rero bamenye abantu yo ku mihanda mbere yo kubona umuntu izere imana mbere na mbere usome ijambo ry'imana kuko ubuhanuzi bukuru bukomeye tubusanga mu ijambo ry'imana yego imihanda barayogoje
mihanda barayogoje baravuga bati tugomba kujya tuza tugatuburira abantu ntabwo ibyo bintu hari byo ibindi byikinnyemo ntabwo abantu bagomba kuzajya bagumya kuba victime y'abantu biyita abakozi b'Imana kubera ko none ikintu gituma hano tuza tugasemerera n'umugengo ni n'ikindi usanga hari bagenzi babo babemera babemera nk'ubu ngubu usagize ngo iriya cano yitwa akazina k'igitabo kimwe muri bibiliya ishobora kuma ikiganiro ntabwo ashobora gupfa kuma ikiganiro ntabwo mbizi nta nubwo ngikeneye cyane nta nubwo mbikeneye cyane kuko mvugira ubutumwa Imana yarahampaye ariko noneho ni ukuvuga ngo uyu munsi abantu bazajya bakurikira iryo zina ryitiranwa n'igitabo cyo muri bibiliya sibyo nibarangiza bakurikirana umuntu wakiriweho sibyo kumbi ni ubutubuzi bwuzuye sawa rero muzabamenyera ku mbuto zabo yego twebwe baruhamo ibyo byabo bishakiye ducunge dute kugira ngo tutayebyigwa n'aba twita abakozi b'Imana tugana no ku musozo gucunga gute se wacunga gute ko ikinyoma cyabwirijwe cyane urumva ikinyoma natangiye mbivuga ikinyoma cyabanje kuza ku gahato wemera ubwo nyine ukaba wemewe nawe wakunda kuvuga ngo uremewe wa utakwemera ugapfa mwarabyumvise ibyo bitanga intambara z'abanyamisaraba le croisade buriya bajyaga aho abantu batemera kwemera ubukristu bakarimbagura ni idini rero ryamamajwe ku nkota abambere bamaze kwemera bahabwa misiyo yo gukwirakwiza nyine ubwo butumwa icyo bita gosip r ntabwo mvuze gospel Gossip L. Ni ibihuha. Ni ugukwirakwiza. Gukwirakwiza umunwa ku wundi, bemerewe kuza ku nzu n'inzu, bakakubwiriza ubutumwa, bemerewe gushinga insengero, bakavuga, bemerewe gufata igihugu matekwa. Bemerewe gukwirakwiza ibitabo, bemerewe gukwirakwiza amasede, bemerewe gukwirakwiza. Donc, ibihugu bya Afurika byabaye nk'ibibohwa muri iki kintu kuko ahangaha noneho mba ndenze imipaka y'aba ngaba tubona hano bavuga mu kinyarwanda nkinjira noneho muri rusange ya Afurika nyirizina ariko urarebye wasanga ari nk'isi yose ahubwo nuko icyo wenda tuvuga abanyaziya baturusha nuko bihagararaho icyo abarabu baturusha nuko bihagararaho ariko genda ujye kuri Amerika y'Amajyepfo urebe ibihabera sibyo ni ukuvuga rero ngo Afurika buriya bamaze no kwicamo ibice bibiri dufite igice cya Maghreb batavogera uko bashaka tukajyana n'igice cyo munsi y'ubutayu bwa Sahara Afurika yabaye nk'imigabane ibiri kandi ari muri umugabane umwe hari akantu Claude yavuze muri kiriya kiganiro numva avuze ukuri nuko ntari buhite mbona ako kajwi ariko yavuze ngo dusenga Imana yashyizeho imipaka ku bihugu mujye mumenya rero Imana yashyizeho imipaka ku bihugu ngo ni iyihe Mana ni nayo iyo umuperezida w'igihugu kimwe avuganye n'undi abambari bayo barahaguruka bakabaza impamvu abo baperezida bavugana musenga Imana yashyizeho imipaka ni nayo iyo Mana yashyizeho imipaka ni nayo yatuzaniye icyorezo muri 2020 ibihugu bimwe birafungwa musenga Imana yashyizeho imipaka sibyo muzajye mushyira mu nyirabwenge mwumve neza icyo turimo gukorerwa hano muri Afurika mbere yo kumva yuko ngo mugwiza ngo yibasira ngo njyewe ntabwo mbibasira nibo biyibasira kuko bafashe akaranga kabo bafashe ubutware bwabo nk'abanyafurika babuhereza ikindi kintu ni nacyo mu byahishuwe buriya kivugwa ngo abantu ngo bazafata ubutware bwabo babuhereze ya nyamaswa nyamaswa ni ubutegetsi bw'isi basenga Imana yashyizeho imipaka twese tuzi neza igisobanuro kiriya nyamaswa mu byahishuwe siko bimeze
ihetse umugore ngo wa maraya umugore acigati igikombe mu ntoki ntumwomba sicyo bisobanuye navuga but ariko buriya nje nsenga imana y'ukuri imana ishobora byose rurema waremye ijuru n'isi nkemera imbaraga ziyo mana zategekaga ibi bihugu byacu aba barozi baturutse ishyanga bataratwadukira nuko nkuko ibintu bimeze munabimenye ko imbaraga z'umwijima zarishushanyije zihindura marayika w'umucyo ariko ibyo ngibyo ntago bizakuraho yuko igihe kigeze ndetse gisohoye kabasenga data mu mwuka no mukuri bagomba kumusengera ahantu hatari ahantu bahara hatari ahantu ubuntu basenga data mu mwuka no mukuri bambaza izina ry'Imana y'ukuri bazagaragara kandi muzabibona amen nimera dusoreza ahangaha tangiye kurakara cyane utanteranya na bene data erega twaraguraniwe mbabandi twaraguraniwe ibintu barabifata barabicurika batujyana ku mana ya Abrahamu Isaka na Yakobo sibyo ababyeyi bacu barababaye bararira roho z'ababyeyi bacu zirababaye mu byumve no kugira amahoro bizabagora igihe cyose mugisabira Kanani mugasabira Yerusalemu mugasabira Maka mugasabira amahoro Amerika mwisize mwebwe mwisize nimo muri isiga mukajya gusabira abandi mukomeze mu bingurukira ubundi tuzareba amaherezo kandi urukundo imeze ite gahunda y'urukundo guhuza abantu yewe ubusa koko ureba icyo yanamaze kubira none nzanye harabari bakundana se cyaba cyari guteretana maze guhuza couple enye ziri gukundana cyaze kwiganaho bakirimo kwiganaho ntago nakubeshya ntago nakubeshya ngo mu kwezi kumwe dutangiye duhise duhuza abantu bahise bashyingiranwa nanjye nago ibyo nabyemera baracyarimo kwiganaho sibyo ariko ubwo istadi ya mbere njye mba nayirangije iyo bampaye amatariki bakampa amezi n'imyaka bakampa nawe mufuragiro njyewe ikintu nkora ni ukuvuga ngo ndareba nkahita mvuga ngo Romeo muhuje na Devota byakunda sibyo cyangwa Clara uyu nguyu Claire ndamutse muhuje na Janvier byahura nkurikije ibyo narebye muri horoscope zabo narangiza nkahita mfata nimero ya Janvier nkayihereza Claire narangiza nkahita mfata nimero ya Romeo nkayihereza Devota narangiza nkafata Devota nawe nkaha Romeo nimero ye bagatangira kwivuganira ntahari ahubwo bakajya bampa feedback bakambwira bati bigeza aha bigeza aha bigeza aha bigeza iyo uyu utanze nk'igitipe gitazi gutereta ahubwo ibyo nibyo byiza oh yes igitipe kitazi gutereta nyine ubwo mpita njya ku ruharo rwo kumuterete ariko mwene muravunika uzi se impamvu mwese kubera icyo batazi gutereta nukuvuga ngo njyewe mba narinjiye no muri kahiseke ni gute umuhungu urengeje imyaka 21 atazi gutereta se yakuriye mu kirokore cyamuhobagije mu kisilamu se no mu kiki mu kindi kidini icyo ari cyo cyose yakuriye kuri mukase azinuka abagore arareba akabona aramutse acitswe akarivuga cyangwa se yigeze gutereta umuntu aramukatira mutera indobo bimutera trauma agira effet psychologique n'ibintu nk'ibyo urumva nyine mba ndimo kugenda niga umuntu mu buryo bwimbitse none ngatangira kugenda ndeba nkavuga ngo ese uyu muntu nta kintu namufasha seka ngo munana kwa arahantu arahantu uzanasanga umugore akubwira ati njyewe umugabo wanjye ninjye wamwitereteye kuko twinjiye nyine mu buringanire ngo nta mugabo warakarazwa n'uko umugore yamwitereteye ni 0785 35 66 uranyandikira ukama amazina yawe yombi ukama amatariki wavutseho ukama n'umufuragiro nkubwira sinshaka kuvugira hano kuko hari nk'abantu tububwira bagahita ngo ngo ayo mafaranga ko ari menshi niba ayo mafaranga wumva ari menshi ubwo nta nubwo witeguye kubaka urugo byihorere winyandikira ko nanjye akazi mba ngiye gukora n'intambara mba ngiye kurwana ziba ari nyinshi kuri rwa rwego mbikoreye ubuntu nabeshya abantu rwose kandi sinshaka kubabeshya
Right. Ngushimire mamugwiza ku mwanya wawe. Kigano kigeza amasanga y'umwana. Kigeze iminota 30 yo. Turirimbemo. Ah, oh nenda kwaza kwaza mu gifaransa nena nabiteguye. Amubarika. Quelle chanson d'aujourd'hui. Yewe turirimba nyuma se ubungu koko irwi ni ryaje. Siko. Singabaje neza. Quelle est la chanson d'aujourd'hui? La chanson d'aujourd'hui s'appelle Je suis comme je suis. Je suis comme je suis. De Vicky Leandros. Oui, oui. Oui, oui, oui. Je suis comme je suis. Je suis comme je suis. Je suis comme je suis. Vous connaissez? Je suis comme je suis. Je suis comme je suis. Eh, na kabonye. Kuyo bita flash lyrics. Félicitations. Ariko urasa neza wa cyane kabisa. Kubaze kuba dusoje kiganiro gisa neza cyane. Kwe cyutabimbye mbere. Nani se nkwambura amanota. Nani nashugumwe urumva gukumbuye bisanzwe. Sigaye shugumbwa sha bazakunkurira amenyo. Bazajya. Nzajya nkacangwa azajya bankacangira. Yangiye cyangwa Imana yarakivivuye. Ego komana narakibagiwe. Je suis comme je suis. J'ai le cœur comme les autres. J'aime la liberté, je ne veux pas rester seule. Regarde-moi, tu ne peux pas me changer. Alors prends-moi tel que je suis, et tu n'auras jamais à le regretter. Si tu m'aimes tel que je suis, tu pourras m'apprivoiser. Je suis comme je suis. Si tu m'aimes tel que je suis, tu pourras m'apprivoiser. Je suis comme je suis. Nana kana gato yizibo. Pareil à l'hirondelle, mais toute ma vie, je pourrais être fidèle. N'essaie pas de m'enfermer dans tes bras. Alors prends-moi tel que je suis. Et tu n'auras jamais à le regretter. Si tu m'aimes tel que je suis, tu pourras m'apprivoiser. La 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 la. Si tu m'aimes tel que je suis, tu pourras m'apprivoiser. Je suis comme je suis, et j'ai le cœur comme les autres. J'aime la liberté, je ne veux pas rester seul. Je suis comme je suis, pareil à l'hirondelle, mais toute ma vie. Je pourrais être fidèle. Je suis comme je suis. On les voit. Alors prends-moi tel que je suis. Et tu n'auras jamais à le regretter. Si tu m'aimes tel que je suis. Tu pourras m'apprivoiser. Je suis comme je suis. Voir mon nom bibguiche. Vous êtes de fatira, vous n'y n'avez pas. N'essaie pas
de m'enfermer dans tes bras. Alors prends-moi tel que je suis et tu n'auras jamais à le regretter. Si tu m'aimes tel que je suis, tu pourras m'apprivoiser. Je suis comme je suis, pareil à l'hirondelle. Mais toute ma vie, je pourrais être fidèle. Voilà. Maintenant, je me décharge. Au revoir. Au revoir, monsieur. Au revoir. Turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace, ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe, na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane. Iherereye Norvège, kubukwe bafite garden nini cyane nziza za kwakira n'abagiye batandukanye. Bafite maison de passage, bafite apartment, bakagira sauna, massage, bakagira bar, resto nziza ikuwego rwo hejuru. Wifuza kubagana wa makozo 7 8 4 7 8 7. Ubundi urugero rw'ibiro byawe. Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe, ni ji nziza, ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye, ni ji wabona muri supermarket, ni ji wabona kuri boutique ikwegereye, harimo mango, apple ndetse na cocktail. Ku bisobanuro wamakuzo 7 8 7 8 4. Kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe, uburyohe ntagereranywa.